hari umunsi nzishima, uwo munsi umenya nzanarira, nibwo nzakubita ivi hasi imbere y'Imana n'abantu nkwambika impeta. Uwo munsi andi majwi azatuza, iryanjye niryo rizasigara, nibwo nzavuga ijambo nyamukuru ry'uwo nihebeye. Mbabarira uwo munsi nugera. Ego ubwo wagitsinze, bravo. Yari umugabo mwiza, nshimira n'Imana yakumpaye. Utanyishimiye wakora iki? Ubwo nuko nyine Nakwishimira ntabwo naba narakwemeye. Just kukwemera is the sign of yuko nkwishimiye. Yego ndagushimiye, umugabo mwiza, guhera muri fiançailles yacu nyine wambereye inshuti nziza, wambereye inshuti, wambereye umuvandimwe, wambereye umukunzi, umbera umugabo, umbera byose. Nkunda kukwandikaho kuri stat, ariko navuze ngo uyu munsi nanjye ndagutungura kabisa, nubwo nzaguha na gift, ariko nyine n'aya magambo aba akenewe. Ndabagira inama yo kwikubita agashyi. Uyu mwaka wa 2025 ni umwaka wo guhindura. Abantu bajya batanga feedback bakambwira ngo ariko ngo facing ukunda umugore wawe ngiki. Reka mbabwize ukuri, ngewe mbivuga turi kumwe hano, ndabizi neza ko nkunda umuryango wanjye. Nta nubwo nkunda umuryango wanjye kugira ngo umuntu iri inyuma y'umuryango abibone. Oya, nkunda umuryango wanjye kandi sima mfite n'ipfunwe ryo kubyerekana. Ndi proud y'umugore wanjye 100%. Hello nshuti zacu, tubashimiye ko turi kumwe namwe. Umwaka ushize twabanye namwe cyane, turabibona, ndumva ariho twagize abantu 1700. Ubu rero ndumva noneho tuzagira 1700 muri uyu mwaka. So turabashimiye cyane, dushimiye inshuti zacu ziri hirya no hino, ziri mu mujyi wa Kigali, ziri mu ntara, ziri mu karere, ziri mu murenge, mu isibo, mu kagari. Turabashimiye cyane aho muherereye hose, bari hanze y'igihugu, bari hakurya y'amazi magari. Turabashimiye. Uyu munsi twifuje kubaganiriza kumwe n'umufasha wanjye. So numvaga, urabona ko noneho turasa umuhondo ku muhondo n'umukara ku mukara. So twumvishe rero dushaka uyu munsi kubaganiriza. Kuva umwaka utangiye ndumva aribwo wari ubwa kabiri dukoze. Iki ni ikiganiro cya kabiri dukoze. Urumva turacyafite akazi kenshi. So turabashimiye rero abantu mudukurikira, abantu mudushyigikiye. Hari abantu badushyigikiye nzi cyane badushyigikiye. Hari n'abandi wenda batadushyigikira. Namwe turabakunda, ariko dushimiye abantu badushyigikira, abantu bifuza iterambere ryacu, abantu baduha courage, abantu baduha comment, bakaduha like, bakadukorera shares, bakaduha support zigiye zitandukanye. By'umwihariko turashimira inshuti yacu Elvis kuri kamera. Ni umuntu Imana yatwihereye tutazi ahantu rwose aturutse. Turashimira inshuti yacu rwose nziza cyane, Israel cyangwa se Izi, umufotographe mwiza, umukameramani mwiza. So turashimira cyane inshuti yacu iri hafi aha ngaha y'umuturanyi, ndi kuyireba, yitwa Thierry. Turamushimiye. Thierry, turagushimiye nawe, Imana ibaha umugisha. Turashimira Vesiane, ni abantu baduhereza ibyishimo mu bintu dukora. Imana ibaha umugisha. Tugashimira n'umwana w'inshuti yacu uri mu Ruhengeri, umwana w'umukobwa w'inshuti yacu ucururiza inkweto hariya mu mujyi mu Musanze. Imana ibaha umugisha, n'abandi benshi tutarapasha kurondora. Turabashimiye, Imana ibaha umugisha. Ariko cyane ndongeraho no gushimira
imbere ya byose nuko aribona abandi ndashimira n'umufasha wanjye Imana yamaye, Imana imuha umugisha. Murabona ko uko bwije no kubucya agenda biho umudamu mwiza, umudamu ushima Imana, umudamu unkunda, dukundana. Turabashimiye, twabasuhuzaga rero, Imana ibahe umugisha. So tugiye gutangira ikiganiro, ngiye guhereza rero mikrofone umudamu wanjye nawe agira icyo avuga. Murakoze. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Nanjye ndagushimiye, Imana ngo umugisha. Kamite nanabiheraho turahita tunabivugaho gatoya. Ndashaka ko undeba nubwo iyo ndebye ngira isoni ariko ndagushimira. Ndagushimira. Nyine usanga kenshi mu mafamiye usanga umuntu yandikira nk'umuntu amamesaje kandi babana ari umugore we ari n'umugabo we, ubwo nawe uraza kumbwira ugere gukira ko ntera umutoma atari turi kumwe gutya. Ariko ni byiza, ugasanga umuntu yanditse umuntu aho amagambo meza kuri stati ariko yamubwira kandi babana. Nyine iyo ubwiye n'ikintu umuntu muri kumwe nyine biba byiza. Binongera ibyishimo. Yego. Binongera ibyishimo, binongera bitanga motivasiyo. Ugatangira kujya ushaka amagambo uvuga. Yego. Just ni byiza. Rero imbere y'umuryango wacu wa Fils na Carine, abantu badukunda cyane, ndagushimiye. Ari umugabo mwiza. Nshimira n'Imana yakumpaye. Utanyishimiye wakora iki? Ubwo nuko nyine. Nakwishimira ntago nabona arakwemeye. Just kukwemera is the sign of yuko nkwishimiye. Yego. Ndagushimiye, umugabo mwiza, guhera muri fiançailles yacu, nyine wambereye inshuti nziza, wambereye inshuti, wambereye umuvandimwe, wambereye umukunzi, umbera umugabo, umbera byose. Nkunda kukwandikaho kuri stati ariko navuze ngo uyu munsi nanjye ndagutungura kabisa, nubwo nzaguha na gift ariko nyine n'aya magambo aba akenewe. Gift n'aka gapira wambaye nako ni gift, reka kuba dusa. Just thank you. Yego, ndagushimira, Imana ngo umugisha. Nongeye tugiye kumarana imyaka 2, Just 2 yarageze tururimo. Ndagushimira, wambereye intwari, wambereye inshuti, my all, my darling, my happiness, my partner, my friend, my all, my everything, my happiness, my Deborah, my lifeline, my everything. I love you so much. Ndakukubwira ngo I love you and also I will love you forever. Means naragukunze, ndagukunda kandi nzahora ngukunda. Ndewe naba narize pe. Ndikubona bijya biri kwikubita ku rutare. Ndagushirira imbere. Just kandi bivuye ku mutima. Nabyumvise kandi mbiha agaciro. Yego. Rero ndagushima imbere y'aba bantu bose, Imana ngo umugisha kandi nkwifurije imigisha muri uyu mwaka. Ndumva ibona yaratangiye mitandwara cyane ariko tugize amahirwe turaganiriye. Nkwifurije umugisha muri uyu mwaka. Nkwifurije amahirwe, nkwifurije gutera imbere. Just we are the one, uteye imbere nanjye bingeraho, ariko ndabikwifurije nk'umutware w'urugo. Umugisha y'Imana, Imana izakurinda imigambi ya Satani, ingendo zose uzakora Imana izakurinda impanuka, ingendo zose uzakora Imana izagendane nawe, icyo uzagerageza gukora cyose cyiza kizakubera cyiza cyane kurenza uko bitekereza. Marayika w'Imana guhera ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa 365 cyangwa 6, Imana izabikiri kumwe nawe. Twaba turi kumwe, twaba tutari kumwe, Imana iba kumwe nawe. Ariko igikuru nkwifurije cyangwa hejuru y'ibyo byose, ndifuza ko twazabana no mu ijoro. Njya numva ngo mu ijoro ngo ntago abantu bazamenyana. Niko njya mbyumva.
nta makuru mbifiteho ariko numva tuzamenyana none se waba ubana n'umuntu ugera mu ijoro ntumenye uwo ari we, tuzajya tubona tumeze nk'abamarayika twese, ubwo tuzahaguruka twese kadutegereze ko tutazi ibyo ari byo, tuzajya twifashisha ijambo ry'Imana mpaka tugezeyo tuzaba tureba niba tuzamenyana, tutanamenyana ubwo turamenyanira inaha, ubwo mu ijoro buri muntu azimenya. ariko just mwifurije kuzaba mu ijoro, tuzabana mu ijoro, Imana ikazaduha iherezo ryiza, kandi ni mu byifuzo Imana izaduhe kurambana dusazane, kuko ntabwo twavuga ngo ntituzapfa ariko basi tuzasazane turi kumwe, kandi Imana idukomereze urukundo, dukomereze urugo, yaba ku ruhande rwawe kurindi imigambi y'abadayimoni inyura mu bagabo kugira ngo isenye ingo, nanjye Imana indindi imigambi y'abadayimoni inyura mu bagore kugira ngo isenye ingo, abadayimoni batuma abantu babana bahararukwana, usibye ko njye ntanabyemera cyane, ariko iyo myuka iba ari iya Satani, si ibintu biri normal. Imana yadutsindire, Imana iguhe umugisha, mwifurije imigisha. So maze gutera umutoma rero sasa, ubwo rero twari tuje kugira ngo tunaganire bisanzwe kuri ako gaseje gatoya, nateguye utuntu tugiye kuganiraho, tugiye kugenda tuganiraho. Ese sheri mite nkubarizamo ibyo byose nakwirirwa mbitindaho, y'abantu bakundana imitoma bari yose. Ese birakwiye cyangwa ni ngombwa ko umugore n'umugabo babana cyangwa banabyaranye baterana imitoma, bafata igihe nyine ugatomora umukunzi wawe ukamubwira amagambo meza y'urukundo? Urabona baterima abagabo bagira ngo namugejejeyo kakambunaga ngo karakemutse, just ukamera nk'umuntu wigaramiye wa nyine icyo waruhiye nyine nkaho wakigezeho byarangiye. Ese ubona ari ngombwa ko nyine umuryango cyangwa abagabo n'umugore babana buri munsi? Urumva iyo mugikundana mwe abataha ukwe ukamukumbura ukagira, ese ubona ari ngombwa cyangwa bikeneye, cyangwa ari ngombwa ko ubwira amagambo meza umuntu mubana ukongera ukamukiyarenga nk'ibyo wakoraga mbere? Ese icya kabiri yacyo ubona bimariye iki umuryango? Ntabwo ngewe ndi bubisubize ibintu byinshi, ariko ngewe ndavuga uko mbyumva, kandi mpamya ko ari nako kuri. Bibaye bitaba cyaba ari ikibazo. Impamvu cyaba ari ikibazo, niba warazanye umuntu urumva ukamuzana umutarabana, mubwira amagambo meza kugira ngo umukurure, ukamuzana mubwira ati sheri wanjye ni wowe wa mbere, umuntu akaza kuri kiryo jambo, akaza yagera mu rugo rya jambo rikabura, nicyo cyaba ari ikibazo. kuko nkeka ko nizera neza yuko amagambo meza ari mu bintu byubaka umuryango. Cya kabiri, cyangwa se ururimi rwiza cyangwa se ubugwaneza, utari ku mugabo gusa no ku mugore. Ni ukuvuga ngo urugo rwiza rufite amagambo meza bikomeza umuryango. Niyo hari utubazo ariko hakaba hari ukuvuga neza, twa tubazo dusa nk'utwirengagizwa. Ariko iyo hari ibibazo hakaza n'amagambo mabi, urugo biragoye. Hanyuma ikintu bimariye umuryango, icya mbere bituma umuryango unezerwa. Hari no gutera imbere burya kuva mu magambo meza k'umuryango. Hanyuma no mu rubyaro rwanyu, amagambo meza ari hagati y'abashakanye yafekta no kubana, akafekta no kuba mubana, akafekta n'abantu mubana nabo mugendana. Rero numva amagambo meza ari cyo kintu, imvugo nziza. Umuntu yaravuze ngo imvugo nziza ni mugenzi w'Imana. Impamvu rero imvugo nziza ari mugenzi w'Imana, niyo mpamvu tuvuga yuko no mu rugo iyo mvugo nziza y'umugenzi w'Imana nyine tugomba kubana nawe. Imana iguhe umugisha. Wabwira iki rero abantu batarabikora? Batarabikora? Babikoraga ariko babiretse. Guys,
ndabagira inama yo kwikubita agashyi. Uyu mwaka wa 2025 ni umwaka wo guhindura. Abantu bajya batanga feedback bakambwira ngo ariko ngo Fisi ukunda umugore wawe ngiki. Reka mbabwize ukuri, ngewe mbivuga turi kumwe hano, ndabizi neza ko nkunda umuryango wanjye. Nta nubwo nkunda umuryango wanjye kugira ngo umuntu iri inyuma y'umuryango awubone abibone. Oya, nkunda umuryango wanjye kandi sima mfite n'ipfunwe ryo kubyerekana. Ndi proud y'umugore wanjye 100%. Nkaba proud y'umwana wanjye n'abandi bana, nkaba proud n'abantu babi wanjye. Nkunda umuryango wanjye. Ariko ikintu ngerageza muri 2025 ngerageza kugira ngo nanjye nkomeze imvugo nziza. Birasaba yuko rero abantu mwatahaga muvuga nabi, abantu mwasonzaga mukatuka abagore, abantu mwasigaraga mu rugo mugatuka abagabo batashye. 2025 ni umwaka wo kongera kwiminjirana amagafu. Hari tunarushaho no kwegera Imana cyane. Iyo wegereye Imana hari ubwenge guha. Uyu mwaka rero ni umwaka wo gushakana Imana umwete mu bikorwa no mu mvugo no mu bitekerezo. Mbere na mbere turahagurukana gushakana Imana umwete. Uyu ni umwaka wo gushaka Imana, ni umwaka wo kwegera Imana, ni umwaka wo kuganira n'Imana, ni umwaka wo gusobanukirwa ijambo ry'Imana, ni umwaka wo kumenya ubuntu Kristo yatugiriye. Ni umwaka wo kumenya urukundo Kristo yadukunze. Rero uyu mwaka ntabwo ari umwaka wo kwicara, ntabwo ari umwaka wo kuvuga nabi, ntabwo ari umwaka wo gutuka umugore, si umwaka wo gutuka umugabo, si umwaka wo gutuka abana. Ni umwaka w'imvugo nziza, ariko imvugo nziza ivuye ku gushakana Imana umwete. Yes, Imana iguha umugisha. Namwe mwadukurikiye mwigireho, n'abasore, ntabwo ari abagore n'abagabo gusa, n'abasore n'abakobwa. Ibyo urimo urakorera umuntu mukundana aka kanya ntibizarangire ni mu bana, ahubwo bikomeza byongera urukundo mu rugo. Kandi gira ngo Sheri ahita akavugaho, umuryango ni umushinga wande. Umuryango ni umushinga w'Imana. Ntago umuryango, ngira ngo twarabyize. Pasiteri Sugira Ibere yabidusomeyemo, aratubwira ngo ntago abantu muzi ko umuryango ari uwawe. Ntabwo umuryango ari uwawe. Nuvuga ngo umugore utunze si uwawe, ni umwana w'Imana. Umugabo utunze si uwawe. Nuvuga ngo n'urugo rero ntabwo ari umushinga, ni umushinga w'Imana. Ari umushinga w'Imana, ntabwo ari ahantu ho kurimarima, ahantu ho gukora ibyo ushaka. Oya, urugo ni umushinga w'Imana. Kandi niba umushinga urimo atari uwawe, ntabwo bivuze yuko ugomba kuwitondera. Iyo nkubabaje data bukwe n'Imana. Yes. Ruvuga ngo ubabaje Imana. Washaka kwa perezida ukajya ukubita umwana wa perezida? Ntabwo bibaho. Birasaba rero yuko twitwara neza muri uyu mushinga. Umushinga w'urugo ni ikintu gikomeye, ntabwo ari ikintu cyo gukiniramo. Yes. Reka rero ndumva mwese mwungutsemo courage. Abantu bakundana mukomereza, kandi ni umuntu abana ntibizarangire. Hanyuma tugiye gusoreza ku kantu. Sheri ngiye kumuha ikibazo, nagishobora nitugaruka nzamuha gift ahite nyine anagikora. Uri tayari? Yego. Mbwira indirimbo tugiteretana. Ubwo n'icyo kiganiro twinjiramo nyine tugiteretana, kandi twumvisha ko bigomba no gukomeza no mu rugo. Tugiteretana indirimbo buri munsi iyo twavuganaga nijoro utakupa utaririmbye, utandirimbiye kandi ntukiririmba. Ubwo buri wese agende yunguka akantu yakoraga umushiri we cyangwa umugore we, umupatina wiwe bagikundana atagikora. Uburyo twavuganaga nijoro warakandirimbiraga nkarara numva. Nugitsinza wakagombye kuba wayizanye, nibyo byiza. Nkatsindwa ukayijyana, ntatsinda ukayiba. None nta kintu wazanye. Hari umunsi nzishima
uwo munsi umenya nzanarira, nibwo nzakubita ivi hasi imbere y'Imana n'abantu nkwambika impeta. Uwo munsi andi majwi azatuza, iryanjye niryo rizasigara, nibwo nzavuga ijambo nyamukuru ry'uwo nihebeye. Mbabarira uwo munsi nugera. Ego, ubwo wagitsinze, bravo. Nzayizana kabisa, nzayizana. Ku karirimba rero karamfashaga cyane, karanshimishaga cyane, no mu bukwe warakaririmbye, numva ndishimye. Rero ni kamwe mu kantu yankoreraga tugikundana, nkumva just ndishimye cyane. Rero ubwo nawe nimba atakigakora, no kwikubita agashyi. Ndumva rero turabashimiye, ndumva twabashimira. Imana ibahe umugisha abantu badukurikiranye, kandi urugo rwiza binezeza Imana kuko ni umushinga w'Imana. Nawe uzareba ibyo ushoye muri business kunguka, uranezerwa. Rero Imana yadushoyemo umugabo, iyi ni gahunda y'Imana. Nawe wikubita agashyi aho utabigenzaga neza, tugambo twiza ntabwo biteye isoni. Ntabwo ari ngombwa ko buri gihe umwandikira muri message, umwandikira kuri stat ukamushyiraho amagambo utayamubwira muri kumwe. Utwo tuntu ni twiza, tudukomerezeho, kandi Imana nzi ko bizagenda neza. Ariko hano hari ijambo ngiye gusoma ntari busobanure, rijyanye n'iki kiganiro twari dufite. Imigani 15 na 6 uhereye ku murongo 15 uhereye ku murongo wa 33. Kubaha Uwiteka niko kwigisha ubwenge. Kubaha Uwiteka niko kwigisha ubwenge. Ni ukuvuga ngo iyo wubashye Uwiteka aguha ubwenge bw'ibyo ugomba gukora. Kandi kwicisha bugufi kubanziriza icyubahiro. Iyo wicishije bugufi, mugabo, iyo wicishije bugufi, icyubahiro cyawe kiraza mu rugo ushaka. Ariko iyo ushakishije icyubahiro, wigize ingwe ushaka icyubahiro, ni ukuri ntacyo ubona. Ariko iyo wicishije bugufi, icyubahiro kiraza, kandi giturutse no ku Mana. Inama umuntu yigira mu mutima we niwe nyirayo, ariko igisubizo cy'ururimi rwe kiva ku Uwiteka. Ijambo risobanuraho gatoya. Inama umuntu yigira mu mutima we niwe nyirayo, ariko igisubizo cy'ururimi rwe kiva ku Uwiteka. Amen. Yego, dusoza tumva ijambo ryiza ko kubaha Uwiteka niko kutwigisha ubwenge. Nta kantu gatoya tubabwiye ko ibanga wenda kagatufasha mu rugo. Ibyo byose rero nta handi ntago twabyize mu ishuri. Ni ubwenge Imana itanga, genda kwigisha ngo kano kantu gakoze mu rugo byagenda gutya, ukoje gutya byagenda gutya. Usenze Imana wicishije bugufi bitwumvise byose, wa mugabo we ndetse n'umugore. Hari ukuntu usanga abagore dufite nk'akazi ugasanga wirata ku mugabo, ugashaka icyubahiro udafite nyine cyane ukagishakisha. Ariko twa turi kubabwira ngo icyubahiro cyacu iyo twicishije bugufi kitangwa n'Uwiteka, kandi ibyo Uwiteka atanze biraramba. Hanyuma ngo inama umuntu yigira niwe nyirayo, ariko igisubizo cy'ururimi rwe kiva ku Uwiteka. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ururimi rurarema, cyangwa ururimi ni akanwa karema. Nyine icyo twebwe twiyaturiyeho kiraba. Kandi ibyo twebwe twigira mu mutima, inama dutekereza, yaba uri umusore bya imishinga yose ufite, yaba mu rugo imishinga yose dufite, nta wundi wo kuyisohoza. Twebwe turagambirira muri uyu mwaka, famiye zose umuntu wese aba yaraplaninze ngo nzacivinga zino goals muri uyu mwaka. Ariko ibyo byose ntago ari imbaraga, twese tuzakora, uranashyiramo imbaraga kugira ngo uzazigereho. Ariko ntiwumve ko ari imbaraga zawe zizabikora, ntiwumve ko kuba ufite akazi uhembwa miliyoni ari byo bizagutuma wacivinga izo goal. Ni Imana izagushoboza. Twiringire Imana, niyo ntego iri muri iri jambo. Imana iduhana umugisha. Mana, tugushimiye ko wabanye natwe. Ibi byose tubikora kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro.
umuryango twamaze kumenya neza yuko ari bizinesi yawe, ari cyo gishoro cyawe watanze kuri iyi si, kandi iyo umuryango ufite umunezero wishimye nawe urishima. Dushoboze kandi twumvisha ikintu gikomeye cy'uko umugabo tubana ari umwana w'Imana, nanjye nkaba umwana w'Imana. Reka ushoboze abantu bose kutababaza umwana wawe, kubera ko iyo umubyeyi umwana wababaye na umubyeyi ahana uwamubabarije umwana. Tubabarire rero, dushoboze, imbaraga zawe zibane natwe, abatarubaka ingo nabo bakomeze, kandi uzabubakira ingo nziza. Ibi byose bizabafashe, ndetse twabonye ko umwuka wawe wera cyangwa ubwenge utanga ari byo bitubashisha gukora neza. Bigere kuri buri muntu wese mu izina rya Yesu, amen. Murakoze.